ndimbati ni inshuti yanjye yeah kuko nshobora kumwihakana akagira nk'umuntu uzana ifoto turi kumwe kandi abizi ko zihari basi ntavuze byinshi nyine abizi ndimbati ni umuntu w'umustar undenzeho uhagarara mu mujyi nduru zikavuga ndashima Imana nawe nitaga mubi ari umbera mwiza nabonye aho wangaburiye abinyurira nabonye aho wandwaniriye ahinduka undwanya nabonye aho wankomeye amashyi ahinduka unkubita unkubita urushyi urumva Joe nabonye aho wansekeye anseka ahinduka unseka nabonye aho wamvuganiye ahinduka umvuga mbonye ibintu byinshi muri yise ku buryo bimwe muri biriye hanigiye mba mbona ukabona runaka aravuze mutabazi yabaye mutabazi kandi ngo ni intumwa y'Imana ukayigereranya wenda n'imyitwarire y'izo ntumwa uri kuvuga wenda z'intangarugero ubifata gute wenda cyangwa ubitekereza hiki usenga gute cyo wagereka kunsetsa uragira uti mutabazi yabiciye byacitse niba yabiciye mu mwihorere mu ijuru bazabidota niba yabiciye ni mu mwihorere mu ijuru bazabidota ijuru hariyo abazabidoda niba yabiciye it's okay hanyuma nakuze numva abakuru bavuga ko aho umugabo aguye undi arenza butwatsi nongera kumva umuntu witwa barenga yabo muri make barenga yabo bakavuga y'abandi uracyasa n'umunyamugi pe abanyamugise basaba baba bakeyire baragira ngo nanjye mvuge nka wa mugabo uherutse kuvuga ngo yagiye kubona ngo abona umuntu mu rusengero ngo aravuze ngo abimana yakuye mu cyaro mutere haleluya ngo ahita avuga ngo ubuse twebwe tuba mu cyaro turi abadayimoni nishizirungu uherutse kuvuga ko kandi ngo basobanye koko baba mu cyaro se ukabona n'uvuza n'uri kuhavuma Pastor Mutesi yabaye mu bantu bakeya batoranijwe n'intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza guhura nawe kugira ngo babanze baganire nkuko twanabibonye kuri stati yawe ahanditse uri kumwe na Gitwaza wamwise dadi abanyamakuru n'abambere bikana tuba twabikurikiye wabyakiriye gute kuyibona wahamagawe mu bakozi b'Imana bakeya bagomba guhura n'intumwa Dr. Paul Gitwaza kumko dadi n'umwana se byo hariya kuri stati bishatse kuvuga iki njye urakoze cyane turashimira Imana ku bwa Afrika haguruka yavuze ibintu nka narabyanditse ni byinshi ariko njye urabizi ko iyo umuntu avuze akavugamo ijambo ry'urukundo naritoragura ni gitora mwishye mu iryo shyamba yavuze yaravuze ngo yashatse kutugaragariza ko rimwe na rimwe arigiye Imana iduha ibintu ibyambuye abandi noneho aratubwira ngo igihe cyose mu buzima busanzwe umunezero w'umuntu ni uguhomba k'undi muntu umuntu yakwibaza ibintu byinshi uburyo umuntu wari umenyereye kuba mu mujyi aza ahantu nk'ahangaha wajya ureka gusetsa tewe yararirimbye ngo ni Imana itanga umugisha mu mujyi no mu cyaro ntabwo irobanura ubwo rero ikindi ngira ijambo nkunda kuvuga umugisha ntabwo uba ahantu ahubwo uba mu muntu aho naba hose umugisha w'Imana turi kumwe ikindi nubona umuntu afashe gahunda yo kwimuka aho yari ari nta muntu wimuka hatari impamvu buriya hari impamvu zabinteye nyine ubona ko nibereye mu rwanga amazimwe umuntu w'umuntu yavuga ko ahunze amazimwe inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyereye ko tugera gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko tuzanye n'umukozi w'Imana n'umufatanyabikorwa mwiza wivuga butumwa dukora ku Iyobokamana TV ndetse n'iryo twakoze ni umwe mu bantu twatangiranye uyu murimo n'ubu ngubu ndashima Imana yuko akibihagazemo neza taratezuka nanjye nkaba ntaracogozwa n'incamugongo kandi abazimbwira ntibabuze siko idirimba ivugana ntabwo nzacogozwa n'incamugongo ahubwo abazimbwira nibo bazagwa abazimbwiye nibo baguye none ba
Pastor mumeze neza? Tubaye kaze kuyoboka Imana TV. Murakoze. Muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kubana nande muri iki kiganiro nimumara kwivuga mu dusengere kugira ngo mwinginge Imana ize kubana natwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane nitwa Pastor Mutesi Marieme. Ndi umuyobozi wa ministeri yitwa Giraneza International Ministry. Okay. Yego. Inamakuru mashya ntayizi. Yabaye ministeri? Ntago yabaye. Nako ni ministeri. Natangiye ministeri. Warayitangiye officiellement. Natangiye ministeri. Ya Giraneza. Okay. Ubwo ni ivugabutumwa n'ibikorwa byo ibintu byose nkora birimo. Sinzi ibyo nkora niba ari ibiki ko wabyita. Ni ivugabutumwa. Okay. No gusakaza urukundo. Niko bajya bavuga ngo wa mama mukundana. Nabure hari umuma twari kumwe mu kanya ngo sinzi yaturutse ariko mwira ngo yakubonye ku kiganiro ngo abone ufite urukundo rwishi none ngashaka kukureba. Araje mu kanya n'ukuri. Ntabwo aza mu kiganiro wenda babyumva kitaza kurangira batamubonye ariko arahari out of camera. Gose nibyo. Ni kwambwiye vurema ntago nkubeshya n'ukuri. Ntago. Iyo umuntu yinjiye mu ishyamba. Abantu bashobora kwinjira mu ishyamba ari 10. Yeah. Uwa mbere agahita abona amakara. Kubera ko atwika amakara. Uwa kabiri agahita abona ibikwa. Kubera ko ari umwubatsi nyine. Undi agahita atangira kubona imbaho nziza inzu zizaba mu ibyo biti. Kubera ko ari umubaje. Yego. Undi agatangira kubona inkwi. Kubera ko afite amafuru akora imigati n'ibiki byose. Urumva rero buri wese yarebye Mutesi. Namubonamwo domaine y'icyo ashaka. Iyo amubonamo ibyo ashaka ntabwo nabuza umuntu wese kumbonamo ibyo ashaka ariko ntabwo navuga ko ariko mbifite. Naje no gusanga umuntu wese akurebera mu buryo agufatamo. Umuntu ugukunda iteka ryose arakureba akakubyazamo ibintu byiza nibiba akajya afunga akajisho kamwe. Ibi bigihumba kareba keza kamwe akarutisha bya bigihumbi. Urumva rero nyine kumva ngo afite urukundo rwinshi bikina. Urukundo ni ibikorwa nta gikorwa ndamukora ndagifatika. Urumva n'ubusanzwe aranyikunde. Yego. Yego. Wow. Urumva rero buri wese hari n'undeba agahita mbyazamo ibindi byaha mugome bikibintu nk'ibyo byose. Nakuye ko umuntu yinjiye mu ishyamba. Buri wese arireba uko ashaka bitewe n'uwo ariwe n'ibyo akora. Abantu harimo ubutumwa harimo ubutumwa bukomeye ku bantu. Iyo yinjiye mu ishyamba arebamo aryo uriyanta ubitewe n'uko n'icyo ashaka kurirebamo. Ubundi twakabaye tureba Joel nka Joel, sindebe Joel nkanjye. Iyo nkurebye nkanjye mpita ngutesha wowe nyirizina wowe wa nyawe. Nkakureba nkanjye nkakuvuga nkanjye. Ariko nkuvuze nkawe navuga Joel nyirizina. Ariko iyo nkuvuze nkanjye nyine nkuvuga bitewe n'uko nshaka. Iyo ndi mubi nkuvuga nabi. Iyo ndi mwiza nkuvuga neza. Ego. Okay. Ni mu dusengere. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye icyubahiro n'icyawe. Imbabazi zawe nizo zituma tudashiraho. Nkora mbivuga ko uri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe. Kandi yaba ibyiza cyangwa ibibi tunyuramo. Dufite amakuru ko byose birangira harimo ishimwe ryawe. Amen. Amen. Ni Pastor Mutesi tugiye kuganira tugezeho mu buryo butatworoheye bwatugoye cyane pe byadusabye gusohoka mu muhanda w'umukara tugenda mu ivumbi rikomeye. Cameraman we yaje yambaye ishati y'umweru none ndabonye rwose yashimangiye yuko ari umunyakazi nyine kubera ivumbi. Pastor, umuntu yakwibaza wenda kuva mu mujyi umuntu wari umenyereye umujyi ukaba waraje gutura mu iki cyaro kimeze gutya ni ukubera iki wenda cyangwa umuntu ashobora kwibaza ngo umuntu yakwibaza ibintu byinshi uburyo umuntu wari umenyereye kuba mu mujyi aza ahantu nk'ahangaha. Wagiye ureka gusetsa. Tewe yararirimbye ngo ni Imana itanga umugisha mu mujyi no mu cyaro. Ntabwira abantu. Ubwo rero ikindi ngira ijambo nkunda kuvuga, umugisha ntabwo uba ahantu ahubwo uba mu muntu.
aho naba hose umugisha w'Imana turi kumwe kindi nubona umuntu afashe gahunda yo kwimuka aho yarari na muntu wimuka hatari impamvu burari impamvu zabinteye nyine nubona ko nibereye mu rwanga amazimwe rekare umuntu w'umuntu yavuga ko ahunze amazimwe aya niko numva nakuza ariko bahe niko numva nyine nahantu ndirawo naho nari ntuye nzimwe yabagira hindira haye pfari ka irya ri kaburimbo biki ariko ahangaho ndibonera n'imirima mbese ubwo utaba muzaze duhinge muzaze duhinge niko bimeze so rero ubwanjye numva nezerewe okay bimwe mu bimenyetso biranga n'umuntu utangiye gusaza ubona agenda ahunga n'umujyi ashaka ahantu atagisakuza atakigira gute numva ubundi kera numvaga nyine nkunze ahantu hari abantu benshi ariko umva numva meze neza kandi ikindi nanone ntago nanze gutura ni Nyarutarama na Kiharya agacuriro n'ahandi nyine ngaho ariko n'ahantu hoye mfite amakuru ko hazaharenza nabe mfite amakuru ko hazarenza Nyarutarama na Gacuriro haleluya neza cyane ari kugenda habiterambere rikomeye ndabishimira Imana rero urumva kwimuka nyine no kwimuka no kwimuka yego muguwe neza rero hano shanguwe neza muri iki cyaro eh nguwe neza mu mutima ubundi Dominique nike ni iherutse kubwira nyine naragemba mu cyaro arambwira ngo niba arambwiye ngo hari uwawe niba bakure manga hari umubyeyi niba bakure sinzi ihamba yansubije ubundi hari ukuntu butuye nk'ahantu umuntu wese akagera nko kumanda akavanga ariko ngo reka njye umusuhuze hari ahandi hantu tura umuntu wese akaza kugusura yabipanze yabitekereje atari impanuka niko bimeze abantu benshi rero iyo utuye hafi y'umuhanda muri cyahantu mu rusisi barahanyura bakavuga ati atuye akamanye hari n'abahanyura bitari biri muri gahunda akavuga ati reka mfe kuhanyura aha rero ndi niho nzamenya umuntu wahaza wazari pe niho nzamenya uwanjye bise singuyu uyu ntabwo uri Tanzania ntangezeho ubundi ahantu nk'aho iyo atuye nibwo umenya abantu bawe bagukunda mukundana umuntu afashe urugendo akaza kukureba namwe ntabwo navuga ko turi inshuti mwese ko muri mu kazi niyo mwanyagirwa niyo mwagira gute mwebwe nabona ari bisanzwe ariko uwivumbi ryazaho aratubwiye aje kunsura gusa turagusuye nyamara oyaye ago musuye muri mu kazi bantu mukurikiye yobokamana muze mu musure pasta barika abantu bakoyobokamana ntibazi ubwo ninjye uzaba ubashyikarije kuza aha turi mu kazi nibyo yego imana ishimwe ubwo tuhageze kandi nabyo ni byiza kandi namwe tukaba dusanze muri amahoro muguwe neza uracyasa n'umunyamugi pe abanyamugi se basaba baba bakeyire baragira ngo nanjye mvuge nka wa mugabo uherutse kuvuga ngo yagiye kubona ngo abona umuntu mu rusengero ngo aravuze ngabe Imana yakuye mu cyaro mutere haleluya ngo ahita avuga ngo ubuse twebwe tuba mu cyaro turi abadayimoni nishizirungu niherutse kuvuga ko kandi ngo basubanye koko baba mu cyaro ze ukabona n'uvuza n'uri kuhavuma ariko uriya muntu nawe yaravuze nabi kameme ntabwo yaravuze nabi ahubwo bamwumvise nabi ntabwo yaravuze nabi sefu ntabwo yaravuze neza gute pasta kuvuga ngo abantu ngo bavuye mu cyaro we yabibonye nk'igitangaza ubundi ndashaka kubabwira ikintu bita amashimwe akomeretsa yego haleluya ndashima Imana twakuze impanuka turi 12 bose barapfa ndasigara iryo ni ishimwe rikomeretsa nk'abantu babo bantu bapfuye mwicaranyaho ubura ntubakomerekeje ubishoboye waceceka kabisa ni ukuri ndashima Imana haleluya ndashima Imana mbese urabona gufata ibyago abantu bafite wowe bikakubera ishimwe ukanahagarara imbere yabo babisa no kubishima hejuru ayo ni amashimwe akomeretsa hari ibintu biba byiza ko twabishimira Imana ndashimira Imana kubw'ineza yayo Imana yangiriye neza ariko igihe cyose uri kureba uri bivuga ibintu abantu bagakomereka hari igihe ubyihorera ibintu byose ntabwo babivuga nubwo byaba ari bizima numvise no mu Faransa avuga ko ukuri kose atari kwiza kukuvuga ayo ni amashimwe akomeretse jyewe nyine urumva nk'uri mu cyaro yatangira gusenga avuga Imana ati wampoye iki abwira Imana ati wampoye iki kandi bari kugushima ko wavanye mu cyaro wampoye iki urumva rero ntabwo yavuze nabi ubwo twamwumvise nyine tugomba kumwumvira kuri revoye
tumwumvire ku rwego arimo ijambo riravuga ngo udakuze mu byo kwizera mu mwakire mwe kumugisha impaka hari ukuntu iyo umuntu wenda yimutse ashobora kugera aho yimukiye akagira amarangamutima wenda wo gushima Imana Imana ndashima Imana yuko wandindiye mu mugi none ukaba ungejeje mu cyaro ubwo iryo shimwe wawe wararigize ikuvanye mu kubona ko Imana ikuvanye mu mugi kabiri kukuzana mu cyaro suko kumanura mu ntera ubwo iri kukuzamura bo Joe ariko si Imana niyo kwimuye cyane wewe yimuye bugembe yigeze aririmba ngo yarazi ko nagera muri muri ariko by'abazungu ngo azaba ngo ibibazo bishize ari ishimwe ngo agezeyo usanga nabo bameze nkatwe bamanitse amaboko bari gusaba Imana kwibarengera nabwo kuva mu mugi nkajya mu cyaro kuva mu cyaro nkajya mu mugi byose ni kimwe ntago ari ryo shimwe ubuzima mbayeho nibwo nshobora kubyazamo ishimwe kuko mu mugi barabwirirwa bakaburara no mu cyaro bakabwirirwa bakaburara mu mugi bararya no mu cyaro bakarya ibibazo byo mu cyaro no mu mugi barabifite indwara ikugezeho ntago itoranye ivuge ngo hanga ndahagenda nkugiye mu mugi ndajya nkugiye mu cyaro ikigeragezo iyo kije ntabwo gikomanga kivuga ngo hani kwa boss gutya oya ikigeragezo cyo mu cyaro no ikinjiye mu cyaro ikinjiye mu mugi byose ni kimwe so rero ntabwo ishimwe ngewe nuko mbayeho naho mbaye Imana ikabihandindiye it's okay ya kandi ndabishimira Imana kuri gemba numva nezerewe okay ngira ngo ni ibintu byumvikana nyuma y'imyaka ngira ngo isaga ibiri igiterane cye Afrika haguruka kitaba muri public kubera covid 19 ndetse byibisa n'ibyari byarahuye no yuko intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza nawe ntiyaraherutse mu Rwanda nyamara mu mezi ashize gatoya cyane yaje mu Rwanda aje muri cyo giterane mwivuga butumwa yarakumbuwe n'abanyarwanda n'abakristo muri rusange n'abandi bantu maze mu bantu bake cyane b'abakozi b'Imana yatoranije yuko mbere yuko asubira muri Amerika kuko yavuze ko ariho ari kwagurira nyine ivuga butumwa mu buryo butandukanye nk'intumwa y'Imana ntabwo bigomba kwicara ahantu hamwe Pastor Mutesi yabaye mu bantu bakeya batoranijwe n'intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza guhura nawe kugira ngo babanze baganire nkuko twanabibonye kuri stati yawe ahanditse uri kumwe na Gitwaza wabwise dadi abanyamakuru n'abambere bikana tuba twabikurikiye wabyakiriye gute kuyibona wahamagawe mu bakozi b'Imana bakeya bagomba guhura n'intumwa Dr. Paul Gitwaza ku dadi n'umwana se byo hariya kuri stati bishatse kuvuga iki mbyo urakoze cyane turashimira Imana ku bwa Afrika haguruka twari twahombye ikintu gikomeye cyane kandi si na Afrika haguruka yonyine covid 19 yadukozeho iranje nadukoramo iradusenyira nadusenyagura ako ndashimira Imana ko iri kongera kutwubaka kandi turi kubakika amen ndashimira n'Imana ko intumwa yongeye kuza tukayibona mubyeyi wa benshi wo mu mwuka Imana imuha umugisha mwinshi cyane hanyuma rero ushobora kuvuga uti watoranijwe muri bake ntago Apotre Gitwaza umushatse wese aramubona ntibisaba kuba yagutoranya muri bake oya uraboneka ni umubyeyi utirengagiza abantu udasubiza abantu inyuma iyo afite akanya aragakoresha akabonana n'abantu kumubona ushobora kumubona pe kuri ubu hanyuma wenda byo twagiranye ibiganiro kandi byanatunejeje cyane nabyakiriye neza Imana imuha umugisha wenda simbizi n'ibi bintu ya mwaganiriye cyangwa ibintu yababwiye ariko se ryaba ribanga gute kandi naba narabibwiwe n'iki se ntabwo ari ibanga ubwo kuko nabonye no kuri social media zabo barabishyizeho umuhuro wagishumba n'abapasiteri bavuye mu madini n'amatora atandukanye bamwe na bamwe kuko ntabwo ari bose yari yateganyije nyine gusangira nabo bakaganira buriya mu bintu wenda mwaganiriye ni nk'ibiki byakubereye impamba y'urugendo uvuga uti intumwa y'Imana amagambo yambwiye muri 2022 muri uyu muhuro ndumva yaramfashije ikintu iki cyangwa nzayagenderaho muri ubu buryo makeya wenda muri iyo gatoya ya icya mbere ndabanza mushimire yakoze ikintu
afite ukuntu ari gukora ibintu byiza kuri ubu ngubu ntabwo nyine ni intumwa ntabwo ari umunyedini yego ntabwo ari umunyedini ni intumwa nta kuvuga ngo uri umushumba ngo muri Zayoni no waba wo muri Zayoni waba utari uwaho muganira gahunda z'umurimo w'Imana kandi icyo wumva yagufasha ukimubwira aragufasha yego atari nuko uri uwo muri Zayoni uri n'uwo murindi dini ya hanyuma rero twaganiriye nawe ibintu byinshi yaratwigishije atwigisha ijambo riri mu bami ba mbere cya 19 ngira ngo umurongo wa mbere avuga ku nkuru za Eliya atubwira ibintu bibiri Eliya yakoze ko harimo ibyiza hakaba n'ibibi urumva nyine mu buryo bw'abantu nyine yatubwira ukuntu Eliya yishe abahanuzi ba Bayali ariko agakora n'umurimo w'Imana mwiza tubwira ariko iyo umuntu arangije gukora umurimo w'Imana aho raporo ebyiri bahita batanga ripoti y'ibyo twakoze ibyo twakoze neza n'ibyo twakoze nabi ni ibintu biri muri rusange yavuze ibintu nka narabyanditse ni byinshi ariko njyewe urabizi ko iyo umuntu avuze akavugamo ijambo ry'urukundo naritoragura ni igitora mwishi mu iryo shyamba yavuze yaravuze ngo yashatse kutugaragariza ko rimwe na rimwe arigiye Imana iduha ibintu ibyambuye abandi none aratubwira ngo igihe cyose mu buzima busanzwe umunezero w'umuntu ni uguhomba k'undi muntu umunezero wawe ni uguhomba k'undi muntu kuko ushobora wowe umuntu ukunze umuntu ukunze Joel cyangwa njyewe Mutesi hari abandi bamubuze suppose ko wenda umuntu njyewe nkunze nkaba mufite mu buzima bwanjye akaba ari umuntu tugiye kubana hashobora kuba hari umuhombye yego yego ugomba kwakira ko umunezero wawe ari uguhomba k'undi muntu mu bintu bijyanye n'urukundo bishatse kuvuga ngo nubona ubanye na Joel kuri wowe nishimwe ariko hari uwasize arira yego kuko atamubonye kandi Joel ntabwo ari nzabakwira ni sinzabakwira rero umunezero w'umuntu aba ari uguhomba k'undi muntu byanga bikunda hari ibintu tugira bivuye mu bandi ibintu dufite hari igihe bivuye mu bandi hari igihe wicaye ku ntebe ihagurutseho undi muntu uyu munsi wa none amashimwe ufite cyangwa njye mfite ushobora kuba turi gushimira ibintu abandi bambo akaba ari twebwe tubihawe ushobora kuba uri gushimira ahantu ubwo wicaye ku ntebe y'ishimwe uri museka uririmba abandi bari kurira ku bw'iyo ntebe wicayeho so rero ugomba kwakira ko umunezero wawe rimwe na rimwe sihame ariko rimwe na rimwe aba ari uguhomba k'undi muntu yego nk'umuntu ba ubu uyu munsi ari umukozi birukanye ariko hari undi bazanye ni umunezero we ariko wa undi arahombye ni umunezero w'uwo bazanye uwo birukanye ararira ararira yeah. umunezero wawe rero hari igihe uguhomba k'undi muntu bitagomba kugucira urubanza igihe nta ruhare wabigizemo imana nikora ibintu ukabona birikoze ntuzite kubarira kuko hari igihe bari kurira nawe ejo wariraga hari abandi bari kuririmba kabisa rero yubatse umunezero wa Mutesi ashobora kuba ari uguhomba k'undi muntu ari ukurira k'undi muntu iyo ari imana ibikoze irabirwanirira ikabihagararamo kuko ngira ngo murabizi ko ibyo bintu biteza ikibazo gikomeye kuri Kayini na Abeli bose bakoze ibyo bari babwiye gukora abantu bavuga ngo umwe ngo yatanze injonjore ntaho byanditse muri Bibiliya ahubwo umwe igitambo cye cyaremewe undi nticyemerwa yego urumva rero ahitaduka mu mwuka w'ishyari ku buryo umuvandimwe yicundi igihe cyose Imana uri kumwe n'umuntu Imana ikagukorera ibintu idakoreye undi wa wundi ashobora no kukwica niba umunezero wawe ari uguhomba kuko abandi babandi bahombye ugomba kubagendera kure kuko bagucirwaho banakurangiza yego ushobora kuvuga ati ibi n'ibi n'ibi kuki ari we kuki ari we ubiriye kuki ari we ubibonye kuki ari we umutwaye gutya na gutya uko byagenda kose gusa icyonzi cyo Imana irebera hose icyarimwe nishobora guhagarara harengeye ikarwanira ibyo yaguhaye ariko iyo wabyihaye urahagarara ukirwanirira ukabizira cyangwa kabiri ndavuga amagambo abiri yavuze aravuga ngo igihe cyose ukunze umuntu menya ko hari undi muntu wanze nukunda umuntu ujye umenya ko hari undi muntu wanze kubera iki
niba ugiye gukunda Mutesi menya ko hari abantu uko byagenda kose ukereye nabo urwangano ba bantu bangaga Mutesi yego ba bantu bangaga Mutesi barahita bahinduka abanzira kuko ugaragaje ko ugiye gukunda Mutesi kandi yari afite abanzi ubwo rero ugize abanzi utahakana uko byagenda nkubureka kambaho ubuhamya gatoya mfite umuntu wanyanze kubera Apotre Gitwaza ntaga mukunda pe namba na gake nta mukunda kandi uwo muntu mu byukuri ni inshuti yanjye ndetse ya cyane ngera afite n'umumaro ubuzima bwanjye ariko noneho niba warigeze kubona akantu nigeze postinga yatumye ngira ikigisho gikomeye yego kiwo mahitamo yawe ntagare mahitamo yanjye niko bimeze ntagabo wanga bazahinduka bonanga oya ntibishoboka gusa kuba nkundana nabo ntago bazampindura umwanzi wawe ariko abo wanga ntago ngenza abaga uyu munsi ushobora kwanga Mutesi kuko Mutesi hari ibintu mutumvikanye ariko se kukibwira Joel nawe ngo yange Mutesi kandi Joel ibintu byose yumvikana na Mutesi ubundi mwinyangire n'umwuka mubi cyane cyane kabisa kandi uba mu bantu buri munsi akambwira urapostinga jambo ry'umunsi bikini bikino nyibyo tidakwiyamye nza gukurikirana ntago njye mpfa gufata umwanzuro ntarakurikirana nkurikiranye sanga nyine n'intambara bakubitaniyemo sabye ibazo twese tugira by'amadini n'abanyedini n'iki nsanga ntiyamubwiye nabi ntiyamututse ntiyagize gute ariko gihe Mutesi nshobora kwemera ko untwara uko ushaka ariko nshobora kutakwemerera ko ngeze aho ushaka ikindi uyu munsi wa none nshobora kukubaha kuko nzi agaciro k'ubushuti ariko nshobora kutakwemerera ko binsuzugurira kuko nzi n'agaciro ko kwigira kuba naragushyize mu buzima bwanjye ntago nkubwiye ngo ubuyobore bwose kuko nanjye ndi umuyobozi w'ubuzima bwanjye kuza rero kumbwira ngo angabanga ukunda aba ugire gutya yes wambwira ngo aba gutya na gutya ukanambwira uti nubwo ukundana n'uyu muntu ni umwanzi wanjye si mukunda yangiriye nabi ako wimbwira ngo mwange ngomba kumenya ngiye ko nkundana n'umuntu udakunda ibyo nkabimenya rwose ko ndi gukundana n'umuntu wowe udakunda hanabibika nkanabizirikana ariko nago ngomba kudakunda umuntu kuko utamukunda nono bibiliya irambwira ngo niba bishoboka ku rwawe ruhande ku rwanyu ruhande mushaka uko mubana amahoro n'abantu bose njyewe rero ngendera ku rwanjye ruhande niyo waba uri umugabo wanjye niba uri umwana wanjye niba uri mama wambyaye ntabwo ushobora kumbwira ngo angarunaka kubera ko nawe atwanga oya ku rwanjye ruhande ngomba kubana amahoro n'abantu bose gusa nk'abana nawe nzi ko atabakunda ariko ntabwo ngomba kutamukunda ko mutamukunda so rero igihe cyose ukunze umuntu ujye umenya ko hari uwundi wanze cyangwa hari uwundi ukwanze niba ukunze umuntu badakunda babandi batamukunda ukereye urwangano hagati yawe nabo cyo nahise nyine nacyo narakize ngikubita mu mutwe mpita amenya burya wa muntu nkunda abanzi be nahise mbereka ko mbanze urumva urahagurutse niba ugiye kuvuga Mutesi neza menya kuba inshuti n'abandi bamuvuga nabi niba ugiye kuzamura Mutesi menya kuba uyu mwanzi n'abandi bashaka kwamanuka niba hari ibintu ugiye gushyira Mutesi menya kuba uyu mwanzi n'abandi batifuza ko abigira niba hari iterambere wifurije Mutesi menya kuba uyu mwanzi n'abandi badashaka iterambere rya Mutesi igihe cyose rero ukunze Mutesi jya umenya ko hari abandi bantu muhise muhinduka abanzi icyo nacyo yarakitwigishije ngenda nkura rikomeye cyane yes ngenda nkura mu mutwe ngenda nkura nyine ni ibintu byinshi cyane yanatubwiye ku bijyanye n'umubyeyi n'ababyeyi bo mu mwuka atubwira ko umubyeyi wo mu mwuka arera ubundi ngo ine yagiye gukubita gukubitira mu nzu kandi akakuraza mu nzu babandi bakubitira abana ku karubanda bakanabandagaza bakanasohora buranagara umubyeyi umubyeyi ngo akubitira mu nzu kandi akanayikurazamo yayigukubitiyemo yego tubwira ko iyo umubyeyi wemera kunyagiranwa n'ububereye umubyeyi nubwo hanze baba bamuvuga nabi unabizi koko ko ibyo bamuvuga ari ukuri wemera guhagarana nawe nk'umubyeyi ntabwo wihakana ububereye umubyeyi mugatukanwa mukagira gute kugeza igihe uzamufasha abantu bakavuga ngo wa muntu yaje kuvamo umuntu yagiye atubwira ibintu byinshi cyane yatubwiye umurimo w'Imana yatubwiye gushumba atubwira imvune zibirimo aratubwira twagiye tumubaza ibibazo
nanjye hari icyo namubajije wabaje ngo iki munashobora kugira amatsiko wenda ati Pastor Mutesi yabajije icyo Apotre Gitwaza wenda ubwo bari kumwe mu muhuro ya nge naramubajije yatwigisha icyo bita ubuyobozi nyine umubyeyi wo mu mwuka kuba umubyeyi wo mu mwuka ndamubwira ngo iyo uwaka gukomeje ari ugukomerekeje warambarije we iyo uwaka gukomeje ari ugukomerekeje iyo umubyeyi wawe ari ugushyize ku karubanda kandi ko tutemerewe guhangara ababyeyi wakora iki icyo gihe wakora iki yagusubije ngo iki icyambere arasubiza ngo umubyeyi ashobora kugukubitira ku karubanda kubera ko wacumuriye ku karubanda cyokoze icyaha urumva cyabereye ku karubanda gihanirwa ku karubanda ashobora kugihanira ku karubanda ariko ubwo urumva cyabereye mu nzu agukubitira mu nzu akanayikurazamo kabiri arambwira ngo umubyeyi ntago yandagaza umwana we oya umubyeyi ntakomeretse umwana ahubwo aramukomeza umubyeyi arwanira umwana ishyaka urumva ageraho bamwita umusinzi akavuga atari ko n'uwanjye ageraho bamwambuye ubusa wakamwambika ntaga mwamburana ubusa n'abamwambitse ubusa wabika ubwambure bw'umwana agendana ikintu cyo korosa aho arasanga umwana wari yambaye ubusa isi mushungereye wagenda amubika asobanura ko mena uwo muntu atari umubyeyi nibyo tuba tubitirira ariko si ababyeyi yambwiye ko atari umubyeyi nta mubyeyi ufata umwana we ngo amute ku karubanda amwambikire y'ubusa amukomeretse umubyeyi akomeza umwana nubwo umwana yaba ari mu mafuti umubyeyi ahagarana n'umwana ntabwo ahangana n'umwana ntavuma ndakuvumye njyewe nasutsweho amavuta y'amagambo yose abantu bajya bavuga ndakuvumye ndi umubyeyi wawe wo mu mwuka ngeze gutya oya yatubwiye ko atari umubyeyi aratubwira ngo iyo umuntu yagukoze ibyo bintu kugira ngo utuze muri wowe kandi umve ko bikuvuyeho bisaba ko ushaka umuntu uri ku rwego nk'urwe ukabimuganiriza akagusengera yego okay ngira ngo hari abantu benshi bafite ibibazo bajye bakomerekitswa n'abantu bita ababyeyi bo mu mwuka nicyo cya kibazo Pastor yabajije Apotre Gitwaza ati wabikoraho iki yo uwo wagombaga kukomora uwo wagombaga kuboneraho ibyiringiro kugukomeza ariwe gukomerekeje erega rimwe na rimwe ibintu twita abantu ntago bivuze ko ari byo yes ushobora kwita umuntu ikintu ukayinakishyiramo muri wowe ukajya uca ku muntu ukamwita umukunzi wawe kandi atari umukunzi wawe muri wowe nibyo wishyizemo ariko wowe ntago ari icyo kintu mwita dadi umubyeyi wo mu mwuka my pastor mwaramutse no ntago ari we ni wowe wabyishyizemo ngo niwe ariko ntago ari we naba ari we koko ububyeyi buzamugaragaraho yes aha ngira ngo ni ibintu byumvikana aha ngaha muri ibi bintu mwaganiriye birimo amasomo akomeye ku buryo umuntu ukurikiye kino kiganiro natwe duprofise kungukamo utuntu twinshi kandi tw'ingenzi tuba dukenewe mu buzima busanzwe aha nuko rero tuvuga kuri Dr. Apotre Gitwaza nka Apotre tugahita tujya kureba noneho hari muri iyi minsi muri gospel haba hari amatiku y'ibintu byagize ngo wa Apotre Mutabazi yabiciye byacitse bamusohoye mu nzu n'ibindi ngabo bandi ba pasiteri barahagurutse baraprofise kuza kumuvuga gushimangira n'iki cyose uhenda ntabwo ngiye kukubaza ngo uvuge kuri Apotre Mutabazi kuko ndabizi ko mu bintu udakunda ntabwo ukunda kuvuga abantu kandi wampaye atansiyo kandi ndabikubahira kandi ni style nziza cyane ariko ntabwo kukubaza kuri situasiyo byongera ngo ntacyo bitwaye bende ibi bintu pasti yabibonye mu cyumbi wawe uri kureba social media ukabona runaka aravuze Mutabazi yabaye Mutabazi kandi ngo ni intumwa y'Imana ukabisugereranya wenda n'imyitwarire y'izo ntumwa uri kuvuga wenda z'intangarugero ubifata gute wenda cyangwa ubitekereza he iki usenga gute cyo wagereka ku nsetsa uragira uti Mutabazi yabiciye byacitse niba yabiciye mu mwihorere mu ijuru bazabidota niba yabiciye ni mu mwihorere mu ijuru bazabidota ijuru hariyo abazabidoda niba yabiciye it's okay hanyuma
nakuze numva abakuru bavuga ko aho umugabo aguye undarenza butwatsi. Nongera kumva umuntu witwa barenga yabo. Muri make barenga yabo bakavuga yabandi. Nongera kumva Gitwaza Apotre Gitwaza yigeze yigisha ijambo rya Yuda n'umukazana. Kandi rimaze igihe maze nk'imyaka 8 ndyumvise. Avugamo ijambo rivuga ngo nawe ifoto yawe irahari. Avuga nyine kuri Yuda n'umukazana, ukuntu bagiye kwica umukazana we kubera ko yari yatwaye inda. Aravuga ati ariko mundeke mbanze mvugane na data bukwe. Aragenda mugera imbere amwereka ibimenyetso bimwemeza ko nubwo yemeye ko bamwica ariko inda ariye. Yuda rero niko guhita ahagarara azamura ibiganza nyine avugisha ukuri ibintu byose bisa n'ibirangira. Gitwaza yaratwigishaga akavuga ngo yavuzemo ijambo rikomera avuga ngo nawe ifoto yawe irahari. Kambwire Jowe, ntabwo ndi umukiranutsi ako sindi n'inyamabi nta nubwo ndi mubi wo gutabwa, ariko numva ntari n'umuntu wo kuvuga abandi. Baye nshaka kuvuga navuga mutese use byanjye byo nabirangije. Ikindi nyine ngiye mesaje bimpa biriya bintu mba mbona byose bitambuka biba bimbwira ngo nawe uri ku rutonde. Biba bimpa mesaje Jowe, urupfu ngo rwabwiye umuntu ngo nirujya kumugera agiye gupfa ruzamuteguza. Umuntu akajya yicara abwira ati ngiye ninjya gupfa. Urupfu rwabwiye ko ruzanteguza agiye kubona abantu mu hepfo y'urugo arapfuye. Abantu wa ruguru y'urugo arapfuye, uwo hirya y'urugo barapfuye. Agiye kubona mu gitondo abona upfu rukomanze se ku ntungu yari amwe kuzanteguza. Urupfu ruti se ibona ntwaye uwo hepfo ruguru atwara wa ruguru n'uwo hirya. Wumvaga hari indi mesaje irenze iyo ngiye rero ibi bintu mbibonamo mesaje itandukanye n'iy'abandi bari kubona. Urumva kuko njyewe nzi mutabazi mukomera amashyi. Njya muri hoteli muri Classique hoteli mu biganiro afite ibitabo n'ibiki byose twandika. Uyu munsi wa none uwo twavugirizaga impundu abantu benshi bari kumuvugiriza induru. Yego, njyewe ibyo si byo ndeba mpita ndeba Mutesi, niki ibi bikubwiye? Bikubwiye iki? Mpita mbona mesaje yanjye. Yes, ishobora kuba yambwira ngo ejo ni wowe. Senga kuko ejo ni wowe. Nuko nsenga. Warumbaje ngo usenga gute? Njye mpita nsenga. Uhita wisengera. Kandi ikindi usibye ko dufata akantu gato tukakagira kanini nta biba birenze Jowe. Ntaba turi mu isi ahari abantu hantu ku runtu. Ejo nakora umweru, ejo ngakora umukara, ejo ubundi ubure, ejo ubundi icyatsi. Ngiye ibintu byose ngiye imyaka mfite ndakuze nimundebe gutya. Nabonye byinshi, nawe nitaga mubi ari umbera mwiza, nabonye aho uwangaburiye abinyurira, nabonye aho uwandwaniriye ahinduka undwanya, nabonye aho uwankomeye amashyi ahinduka unkubita urushyi. Urumva Jowe, nabonye aho uwansekeye anseka ahinduka unseka, nabonye aho uwamvuganiye ahinduka umvuga. Mbonye ibintu byinshi muri iyi si ku buryo bimwe muri biriya hano igihe mba mbona ari ibintu bitoya, kuko jyewe mbonye ibintu byinshi kandi mbonye ibintu byinshi cyane mu bantu batandukanye. Rero nta birenze ni ku isi, isi si ijuru, nawe ibintu bigenda uko tudashaka. Buriya se pastor, umuntu wenda aguhuje na Mutabazi ngo umugire inama, wamugira inama ki ku bijyanye n'ibi biri kuvugwa? Defete yagize isi yose yamwanjamye. Hari n'uwavuze ko uwongera kumuvugira wese ngahita ngo agaragaza yuko ngo ari kwifatanya n'ibigarasha. Bahavuzwe ibintu byinshi bitandukanye, wowe wamugiriye inama? Mbigenzuye nkabona biri ngombwa ko akeneye inama. Iyo namugira ntabwo ari ngombwa kuyivugira. Yego, kandi nabwo mbigenze nkabona ari ngombwa ko akeneye inama. Erega reka nkubwire,
nongere nkubwire kandi mbabwize ukuri. Kuba waza ukabaza umunyonzi ngo niye nama yagira umushoferi uruhande rumwe n'igihe w'umurenganyije cyo kuri umubaje umunyonzi mugenzi we yakubwiye ntago mutabaza urwego rwanjye reka reka jyumbaza abo turi ku rwego urenze undi ninde subwo urumva na message yatambutse jo nagara urwego rwanjye jyumbaza abantu bo ku rwego rwanjye urumva mutabazi aranduta mu bintu byinshi abantu ro bamunenga nabari ku rwego rwe ndetse banamurenzeho bazi byiza yakabaye akora kuko bo babikoze kumurenza uratse nta bamunenga bari hasi ye I don't know ntago mbizi abantu bari kunenga mutabazi nabari ku rwego rwe cyangwa bamurenzeho bazi ibyo yakabaye akora njyewe rero ndacyari hasi cyane ya mutabazi meze nk'imbwiri kureba televiziyo hanigiye ibintu muri kuvuga gye ntanabizi ko ari kubikora kubera ko ntaragera ku rwego rwe rero kuza kubaza umuntu nka Mutesi utarasoma n'igitabo kimwe ngakirahangize ukaza kumubaza amakuru y'umuntu wanditse ibitabo urumva cyambere uranzamuye uri kungeza ntaragera ntago ndabona umwana wo mu wa mbere ajya kwigisha uwo mu wa gatandatu aya cyangwa se tuvuge ntago ndabona umwana wo mu wa gatanu secondaire ajya kwigisha umuntu ufite PhD ndekera abo mu wa kane no mu wa gatatu no mu wa kabiri no mu wa mbere nibo nibwirira abantu bafite badafite ibyo mfite nkabahereza naho abafite ibyo ntafite ntegereza ko babima byumaze biri ku rwego rwanjye Joel naho abantu ubona tutaragera ku rwego rumwe byo nyihorera urakoze cyane ehe ngira ngo ni ibintu byumvikana uburyo ngo bo nshobora kubivuga gutyo umuntu agahita avuga ati se kwavuze kuri gitwaza muvuzeho mu rwego rw'ububyeyi kandi mu rwego butari negative yego rwigisha rwigisha ariko kubijyanye n'amakosa numbaza y'abantu bari munsi yanjye nzagira icyo nyavugaho sinenze abavuga kuri mutabazi n'abandi nuko babarenzeho kandi igihe cyose uruta umuntu uramuhana iyo uruta umuntu uramuhana kubera ko unagaragaza amakosa yakoze urumva jyewe rero kujya kumenya ibintu bya mutabazi biransaba kurarama wimpakazi rero ko kurarama nyihora nimerere gutya kuko n'abari hasi yanjye ntago ndamenye icyo ngomba kuba aha ngira ngo birumvikana hari aho waruvuze ati bene bino bimpiso bimpa ati mu isengesho ryanjye mpita nisengera mvuga ati ubu ni njyewe nanjye uzaba ku rutonde njyewe iyo nkurebye ahubwo mbona urutonde uruhoraho kuko buri mwanya haba hadutse ikintu cyo kukuvugaho buri mwanya bavuga ati pastor Mutesi byagenze utya pastor Mutesi bimeze gutya noneho bimeze utya noneho byagenze utya bo hari uburyo bubiri mvugwamo uburyo bitajyanye napfa kuntera ikibazo umuntu ashobora kumvuga kugira ngo acuruze kugira acuruze yes kuri uriya muntu ndatorera mbare n'ibisanzwe haruza akanyambika amahembe kugira ngo abantu baze birukanka baze kubireba njyewe rero ntago mbireba mu konsepti mbireba nko kumugaburira no kumutera inkunga ntago mfite ubushobozi bwo gutera abantu inkunga ariko niba umuntu yamvuga naba akarya akabona amafaranga nubwo yabona bibiri njyewe mu buryo bw'umwuka namugiriye umumaro mbese ubu Yesu ntibyamusabye gupfa byamusabye gukubitwa mbese ubwo ngubwo musige njye he iyo rero umuntu amvuze kubwo gucuruza uruhande rumwe ndamureka jowe hari undi muntu wa kabiri ukuvuga atari ugucuruza ahubwo ari ubugome n'ubutindi n'ishyari n'amatika afite mu mutima aho ngeze ntaho nigeze nigeza ibyo mfite uyu munsi ni ubuntu bw'Imana n'ubuntu Imana yangiriye ni ibintu bwacya mu gitondo bwacya ntakibifite nta nubwo nazira ko mbifite hari ukuntu umuntu aza agashaka kurwana n'ibyo bintu uwo ndamureka kuko si jye wo kumurwanya uwabimpaye uwanshyize aho nicaye niwe ugomba kurwana n'umuntu wese ushaka kuhampagurutsa njye ndwana n'intambara ivuga ngo ese mbaye niyambuye iby'Imana yampaye
naho ngaho mba mpagaze yeah. ariko bari abantu babiri bo uwa mbere ndamusengera nkamusabira nkabwira Imana umubabare ko atazi icyo akora konsebya kugira gutenda umuntu w'umubyeyi iki ngize mbona ikinyamakuru kimwe kitwa zabonicya nakoreka mbere iki ariko nyine umuntu wese mvuga nabi kugira ngo acuruze ntago nshobora kumureba nk'umuntu uri hejuru yanjye mureba nk'umuntu ndi guha uri hasi yanjye ego umvuga nabi kubwo kurwana naho Imana ingejeje mureba nk'umuntu udafite ubwenge kuko abaye afite ubwenge ntago yarwana yarwanya umuntu wicaye ku ntebe yabanza agatekereza imbaraga zayimushyizeho kuko igihe cyose uri kurwana n'umuntu wicaye ahantu utabanje kumenya imbaraga zamushyizeho hantu isaha yari yose kubitwa n'ikintu utazi kuko Imana ntabwo ari injije yo gukora ibintu itazarwanirira itazarinda ntago Imana ari injije yo kubaka ibintu ngo umuntu wese abisenye uko yiboneye oya Imana yari yubatse ibintu irabirwanira Joe kuza rero kurwana n'ibintu Imana yubatse ukagira ngo ndi mutese wabyiyubakiye urwana n'imbaraga zabyubatse ugira ngo uri kurwana na mutese yeah nubwo buryo bubiri ngewe njya mbona mvugwamo ngwana no kugira ngo ejo umuntu atazicara hano avuge ngo pastor mutese uri yamureba akerekana n'ibimenyetso sibyo byicyo namukoreye ibinyoma byo bibaho binafite ibimenyetso urabizi ko ntajya nisoba ntuzambona nicaye hano kuri kamera ndi kuvuga ngo Jowe ngo bambekeye ngo nukuri ngira liste mwabonye ngo nge ntago narindiyo ngo ntabwo nabikoze oya kuri iyi si uyu mugore mureba uyu nakintu nakimwe atakora satani yamuhanzeho ku buryo yaza kwigira shyashya ngo ahakane ibyo bamuvuze icyo nsabwa ni iki ni uguceceka nkabiha igihe kisobanura ukuri ibyo wamvuga byose ntuzabona mpakana ko ntabikoze oya igihe kizabivuga nuvuga ibyamfungisha bazabikurikirana barebe ko byari ukuri niyo byangeza muri gereza igihe kizankuramo urabyumva neza so rero umuntu wese w'umustari aravugwa ahubwo twirinde kwivuga ntaho kuvugwa byo naho Joe naho tuzabikwepera umva bazakuvuga bagushyireho amazi arindwi n'abagabo barindwi n'abagore barindwi bazagushyiraho abana 20 bazakuvuga bazakwambika ibyo utambaye bazakuraza utaraye njye mbona rero nk'umuntu wageze kuri social media akaza utangira guhangana ngo bari kumuvuga bari bakuvuga bazakuvuga wumva ukubaye sibyo bazakuvuga ariko mu ijuru hari Imana ituvuganira ikibi ni wowe ushobora kwivuga ariko abantu bo bazakuvuga abantu bazakuvuga ndabiguteguje ntabwo ubyibuka ko nkigera kuri social media umuntu yamvugaga nkarara ndi gutengurwa sewe nahamagaraga sewe wanzanye muri ibi bintu ndabizi nararaga ntengurwa nkarara ndira nkababara nkicwa n'agahinda ku ngubu kumbwira ngo umuntu yamvuze ubwo atamvuze ubwo kandi ko nanjye mba ndi kuvuga vuga utuntu hirya no hino gusa nzirinda ibintu bibiri Jowe iyo uvuga abantu nabo barakuvuga kimukimenye neza iyo uvuga abantu nabo barakuvuga iyo urwanya abantu nabo barakurwanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi ushobora kurwanya umuntu ukabona aracecetse aribwo agiye kukuzenguruka ngo abone uko akurwanya neza ntabwo ndi ntiteranya oya ariko ibintu byo kwirirwa mvuga abantu cyangwa mvuga ku bantu uruhande rumwe njye burandi n'umunebwe sinishoboreye ntambara oya ntabyo nshoboye cyokora uzabishobora azabihagararemo nta kibazo iyo urwanya abantu barakurwanya ivuga abantu barakuvuga twebwe turavugwa ahubwo turinde ko natwe twakwivuga n'ibimenyetso bizaza umuntu ntaza akicara akavuga ngo bamuteye inda kandi azi neza ko batayimuteye akabeshya akavuga ati rwose sipiriye iyi nda ntwite ni ya sipiriye akajya narira ati munajyeyo murebe mu cyumba cye atahantu abike imyenda y'imbere harimo w'icyatsi n'ubururu kandi koko ari byo igikiza ibyo bintu ni iki ni amezi 9 kubyara aden kupimisha nicyo cyonyine gishobora kugukuza ubwo urumva ni igihe intambara zose rero navuze ko tutazirwana hari n'izirangizwa n'igihe kandi ikindi nongere mbabwire ntabwo ari ngombwa ko ibintu byose bakuvuzeho ugomba kugira icyo bivugaho niba uri kuri topic ugomba kuba topic ko byagenda kose rero ngira ngo ni ibintu byumvikana uko abavuze bihita byumvikanisha yuko abanyiranuye namwe hari byinshi muba munsaba kumubaza
cyane cyane bijyanye n'ibyo baba bari kumuvugaho ariko ntabwo ari ngombwa ngo ibyo bamuvuze byose agira icyo abivugaho reka tubitware gutyo ubwo hari byinshi hari byo mbaminiye mwaho ngaho kuko hari byo ushobora kuba bavuguta nazi wowe nibyo banavuga nze n'ibyo no hari byo bashobora kuvuga nze hari byo bavuga ntazi yes urumva nuko mukanya tugeze ahansanga umuhungu wawe arimo arakwereka ati dore ndimba ati bamufunguye ati urabona ukuntu uyu yageze mu rugo baramwakira umugore we aramushimira ndetse ndimba atasa n'usaba imbabazi avuga ati rwose wa mugore we wabaye intwari nagiye nkubabaza ariko rwose ubutwari wanyeretse Imana iguha umugisha n'ibindi byose nawe nyine urimo urabireba nk'umubyeyi mu mugenzi wabo babyeyi gufungurwa kwa ndimba ati wabyakiriye gute pastor cyubere rwose Imamu manze kuvuga ko nakubonye uri kumureba no kugira ngo utavuga kutamuzi. Ntago namwihakana nubwo yaba ari mu byago, ntago namwihakana nubwo yaba ari no mu byaha sinamwihakana ndimba ati nifite yanjye. Yeah. Kuko nshobora kumwihakana akagira nk'umuntu uzana ifoto turi kumwe kandi abizi ko zihari. Basi. Ntavuze byinshi. Nyine nabize ndimba ati n'umuntu w'umustar undenzeho. Hagarara mu mugi nduru zikavuga. Ndashima Imana ko aje kurera abana. Yeah. Ego. Ndashima Imana ko aje kurera abana buriya umuntu ashobora gukora ikosa bakamufunga. Ari ku ruhande rumwe abana bakabihombera. Kuba rero papa agarutse mu bana ni byiza cyane naze kugira ngo abana babone papa yaba aba yabyaranye n'umugore mukuru cyangwa nawe yabyaranye na Frida Husi bose ni abana kuko uriya niwe papa wabo. Yeah. Ndashima Imana ko aje kurera abana kabiri ko agarutse mu kazi sosiyete nyarwanda iramukunda nanjye ndamukunda ibindi byo nta kindi mfite navuga yego okay ngira ngo ni ibintu byumvikana pastor turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro tugana ku musozo hari abantu bari kureba kino kiganiro bababaye cyane bafite agahinda kenshi bari muri bya bihe bavuga ngo ni Imana inyuranye ibihe bikaba byiza ikindi gihe bikaba bibi bamwe bari mu bisubizo abandi bari muri bya bihe bararwaye bararwaje bafite ibibazo bitandukanye nirihe jambo ryihumure wahereza abantu maze tukaza tugana ku musozo w'iki kiganiro mfite indirimbo mperutse kumva ivuga ngo Wihangane muvandimwe wowe urimo gucogora kubera ibyo uhuye nabyo umutima ukananirwa ayo majwi wumva imbere ntakubuze gukomeza na intare ziziritse wikangwa n'umutontomo utinye muvandimwe gukangwe n'igicuku cyanyuma inkoko yabika itabika humura gucya ko buzacya witinya muvandimwe gukangwe n'igicuku cyanyuma inkoko yabika itabika humura gucya ko buzacya nakubwira ngo humura satani hari igihe aza akakwereka ko ibikuriho bikuriho wenyine ariko n'abandi bibariho humura nturi wenyine kandi uhumure nta kigeragezo wasinye nacyo contrat ku buryo kitazarangira ngo kive mu buzima bwawe ubuzima urimo uyu munsi wa none ejo ni ubuhamya uzaba uri kutuganiriza utubwira ngo muri 2022 mu kwezi kwa 10 cyangwa kwa 9 nahuye n'ibyago n'amako cyangwa kuva mu kwa mbere k'uwo mwaka cyangwa uwo mwaka wari uwa 4 wari uwa 3 ariko umva nkubwiza ukuri humura ongera uhumure ongera uhumure dufite Imana idakora nk'abantu itareba nk'abantu Imana yacu ntiyumva amabwire nta uyigira inama nubwo waba ufite abantu miliyoni bapfukamye bagusabira nabi Imana ni data n'umubyeyi ntabwo Imana igira nabi ntiyumva amatiko ntabwo ikurikiza inama z'abagome dufite Imana
itandika ibaruwa ngo ijye mu bihugu bikomeye ibisaba ubufasha kugira ngo ikemure ikibazo cyawe. Ejo umupasteri witwa Uchimiego Xavier yigishije ijambo ry'Imana muri Shiro aravuga ngo ahantu Yesu yanyuze kugira ngo ajye mu nda ya Maria niho nibisubizo byawe udakeka witegeze ukavuga ngo bizaza gute niho nabyo bizanyura. Haleluya. Rero inzira z'Imana zitandukanye n'iz'abantu. Ibyo ureba si iby'Imana ireba. Ibyo utekereza si iby'Imana itekereza. Ukuntu bifashe si k'Imana yabifashe. Ibyakubayeho bibaho ariko ntibikubuze kubaho n'iryo jambo ngo ndakuvuga kabiri. Nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Nta na kure cyane habaho Imana itageza umuntu. Gatatu, humura, komera. Ijambo rirambwira ngo mwabategereza Uwiteka mwese mwe. Nimuhumure mitima yanyu ikomere. Haleluya. Ni ijambo nkunda cyane. Ndetse ntajya muhema kuvuga ndetse no kubwira abantu. Umuntu wese ufite icyo ategereje ku Mana hano, namubwira ngo komera kandi humura, mutima wawe ukomere. Hari uyu munsi wa none ushobora kuba uhangayitse. Turi mu bihe by'itangira ry'amashuri. Birashoboka yuko utanazi niba umwana wawe azajya ku ishuri. Birashoboka yuko utanazi niba umwana wawe aziga. Ariko Imana irabizi ku mwana wawe aziga. Zaburi ya 31:25 haranditse ngo mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere imitima yanyu ihumure. Mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere imitima yanyu ihumure. Sinzi icyo utegereje ku Mana. Hari aho utegereje kigukura, hari ibyo utegereje kizaguha, hari ibyo utegereje kizakuvuganiramo, hari intambara utegereje ko Imana izakurwanirira, hari icyavu ushaka ko Imana igukuraho, ushaka Imana igukura muri ubwo buzima, ushaka Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe n'ubwa bene wanyu. Mu gihe utegereje Imana, uzi ko ishoboye byose, uzi ko ibasha byose, humura kandi umutima wawe ukomere. Humura, komera, mutima wawe nuhumure, nukomere. Dufite Imana idakora nk'abantu, itareba nk'abantu, idakemura ibintu nk'uko abantu babikemura. Niba uyitegereje, akaba ari yo utegereje. Birashoboka ko wategereje anko arangije aragutenguha cyangwa akora biki. Ndagira ngo mubwire ngo ibindi yabisigiye Imana. Wa wundi wategereje agakora bibiri yakwemereye icumi, ibindi umunani yabisigiye Imana. Niba umuntu afite icyo yakoze mu buzima bwawe akaba atarakirangije, ntumubareho igicumuro, ibindi yabisigiye Imana. Imana ntikora ibyo abantu bashoboye gukora, Imana ikora ibyo tudashoboye gukora. Kandi uhumure. Inzira z'Imana zitandukanye n'iz'abantu. Ntabwo uzaho Imana muzahurira, ntuzaho izagutabara, ntuzi uko izabikemura. Icyawe nyemerera wizere kandi uhumure, utegereze Imana. Ntabwo uzatsindwa, nta nubwo uranatsindwa. Ni ibinyoma bya Satani akubwira. Umuntu ugihumeka, umuntu ukiri ku isi, ntabwo ashobora kwiyandika ku rutonde rw'abatsinzwe ngo ashyireho akadomo. Ajya kuri urwo rutonde ariko hakaba akantu bita virigire, kavuga ngo biracyakomeza. N'ejo watsinda, ejo waseka, ejo waba ukomeye. Ni ibintu bishoboka igihe cyose umuntu ategereje ku Mana. Imana izakwereka inzira uzanyuramo. Ndagira ngo umenyeshe yuko Imana igiye guhoza amarira yawe ikoresheje ikiganza cyawe. Imana igiye kukugaburira ikoresheje ikiganza cyawe. Birashoboka ko wategereje ibyo kurya mu biganza by'abandi ntiwabibona. Uyu munsi none Imana igiye kukugaburira kandi izakoresha ikiganza cyawe. Birashoboka yuko wategereje gukira amarira uhojejwe n'ibiganza by'abandi ntiwabibona, ndetse bakaguhanagura n'ejo ukongera ukarira. Ndagutangariza ko uyu munsi Imana igiye kuguhanagura ikoresheje ibiganza byawe. Humura, komera. Muri wowe harimo ibintu Imana igiye kubyutsamo. Harimo ububasha, harimo ubushobozi. Muri wowe harimo wowe udasanzwe, harimo wowe w'umunyabwenge, harimo ibitabo, harimo kugenda amahanga, harimo kuba igisubizo cy'abantu benshi. Muri wowe harimo guhembura imitima. Muri wowe harimo kuba umuntu ukomeye cyane. Rero Imana iguhishurira ibiri muri wowe, nirangiza ibikoreshe kugira ngo imitima y'abantu ikire. Imana itugirire neza, Imana idufashe, iduhe kubana n'abantu bose amahoro. Imana iduhe kubabarira, Imana iduhe kwihangana. Ibyo ngusabira nanjye ndabisaba. Imana iduhe urukundo, twigendere amahoro. Umuntu nakubanira muzabane, ariko natabishaka uzakomeze. Imbere hari abo Imana yagennye muzabana. Umuntu nagukundira uzamukunde mukundane, ariko natabikwemerera uzamukunde wigendere. Imbere hari abo Imana yagennye muzakundana. Umuntu natabasha kukwakira ukuri uzamureke. Imana ifite benshi yagennye bazakwakira ukuri kandi bikagira umusaruro ukomeye cyane. Ntidukundane abantu aho umuntu ageze naho, aho yagejeje naho urekeraho. Ntagire umuntu wishyiramo mu buzima bwawe. Oya, uvuge ngo ntegereje Imana.
Imana izabikemura. Ushobora kuri muri gereza ifungura abandi nawe izagufungura. Ushobora kuba urwaye ikiza abandi nawe izagukiza. Ushobora kuba umunsi wanone ibintu byanze kandi wagerageje. Komeza ugerageze yahiriye abandi nawe izaguhira. Dufite Imana nk'umubyeyi. Ndashimira Imana. Reka mbabwize ukuri Yesu ni wenyine bataguteranyaho ngo bikunde. Ariko undi wese byakunda. Turashimira Yesu ko atumva amabwira, atumva amagambo. Badashobora kumuduteranyaho ngo bikunde. Ndashimira Imana yacu ko ari umubyeyi. Imana ishoboye byose. Imana ikora nk'Imana. Icyo yagambirira gikora kandi nta wibaza ngo ikoze ibiki. Uzayibona ndetse si kera ni vuba kandi humura. Ubuhamya bwawe bubitse muri ibi bintu byose uri kunyuramo. Uzaba umuntu ukomeye kandi uzakomezwa n'ibyo wanyuzemo n'uburyo wabikemuye. Murakoze, Imana ibahe umugisha mwinshi cyane, ndabakunda. Bakunze iby'Iyobokamana TV, ngira ngo iri jambo ry'Imana rigende rigukomeze kandi rigufashe. Nimunyemerere nshimire Pastor Mutesi wafashe uyu mwanya akatuganiriza ndetse akatubwira amagambo yibihumuriza gutya Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera b'Imana bakora imuhereza umugisha cyane. Wifuza inyigisho ze ibiganiro bye biri kuri Giraneza TV niyo channel uri kubona munsi y'iki kiganiro naho nimero za telefone ngizo kurekara yawe. Imana iguhereza umugisha cyane. Murakoze cyane Jove.